Ni inkuru mbi ikomeje kuba yavugwa mu karere ka Rutsiro, aho abapolisi b'igihugu cy'u Rwanda babashe kuba baturagura umwana w'amezi 9 amaze abashe kuba yavuka, ariko akaba yaturaguwe mu musarani, ariho babashe kuba bamuterera bitewe ngo n'ibibazo umuryango we wari ufite. Mbahaye ikaze rero, niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto ya subscribe kugira ngo dukomeze kuba twabagezaho amakuru atandukanye ndetse amakuru aturuka hirya no hino. Ni mu karere rero ka Rutsiro kabashe kuba kaberamo ibibazo ndetse n'ibyago bikomeye cyane, twavuga nk'aho umubyeyi yabashe kuba yafata umwana we akabasha kuba yamuterera muri toilette cyangwa se musanzwe mwita umusarani. Rero uwo mwana ngo byabashe kuba byatangira ute, byagenze ute? Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto subscribe kwa dukomeze kuba twabagezaho amakuru atandukanye. Niwo mungu rero wanyu usanzwe ubahereza amakuru y'ingenzi kandi amakuru ya nyayo abasha kuba yatambuka muri ako kanya. Nanone kandi nkwibutse, niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto ya subscribe kwa dukomeze kuba twabagezaho andi makuru atandukanye. Ni inkuru rero ikomeje kuba yatrendinga, ni inkuru ikomeje kuba yatera abantu ubwoba, aho umubyeyi yafashe umwana we akabasha kuba yamujugunya muri toilette ngo bitewe n'uburyo umugabo we yabashe kuba yamuta, akamutana n'uwo mwana, ndetse akabasha kuba yakwigendera, akabasha kuba yahita asohoza undi mugore akabasha kuba yabana nawe. Nuko maze uwo mubyeyi akimara kubona ibintu umugabo we yamukoreye, abona ako gahinda atakavamo cyangwa se ibyo bibazo atabivamo, atanashobora no kuba yagaburira uwo mwana cyangwa se ngo abashe kuba yamuhahira mu buzima busanzwe, ahita afata umwanzuro wo kuvuga ko ibyo atabasha kuba yabivamo, ahita afata umwana we amujugunya muri toilette. Nuko maze abapolisi b'igihugu cy'u Rwanda bakaba bahasesekaye ako kanya cyane, kandi bagahita bafata uwo mubyeyi wakoze ibyo ngibyo, bagahita bamuta muri yombi nk'ibisanzwe, kubera ko itegeko ryahise rimugonga muri ako kanya. Nanone kandi mbibutse, ni wa mugwanyi usanzwe ubagezaho amakuru atandukanye. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kanda ku buto ya subscribe kugira ngo buri gihe uhita uba umunyamuryango wacu, mu gihe tubashe kuba twakora video muri ako kanya ihite ibageraho ako kanya ubu ngubu tuvugana. Rero ni izi nkuru tugenda tubahereza muri buri kanya, ziri kubasha kuba zaturuka mu karere ndetse no mu bihugu bitandukanye ndetse no hanze y'ibihugu bya Afurika. Tubahe ikaze rero, thank you very much. Ndagushimira rero wowe ugiye kubasha kuba wakanda ku buto ya subscribe, ugakanda no kunzogera kugira ngo dukomeze kuba twabagezaho amakuru atandukanye. Kandi mwibuke ko tubakunda cyane kandi turabazirikana, mwebwe musanzwe mukurikirana video zacu ndetse mukabasha no kuba mwagenda mukanda ku buto ya subscribe. Thank you very much, muze kugira ibihe byiza ndetse muze kugira n'umunsi mwiza bitewe n'uburyo mugenda mukurikirana video zacu. Thank you very much. Niba ari nijoro, ijoro ryiza. Niba ari ku manywa, muze kugira umunsi mwiza. Turabakunda cyane.